ubu najyaga nkora amasengesho nkwiriza iminsi itatu, umunsi umwe banyweyemo mu masengesho y'iminsi itatu nenda gupfa inzara yanyisha. Ukiri kurwana na bya bintu? Ukiri kurwana Imana ni gute inkura mu bana icyenda ngiye nkamugara singende nk'abandi. Hari uburozi twariye, ubwo burozi bwagaburiwe abasogokuruza bacu, burangije n'abasogokuru baraburya, burangije natwe turaburya. Ni ukuvuga ngo ni virusi, urumva ni virusi yahereye kera. Turabasuhuje cyane kandi tubahaye ikaze bakunzi b'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi. Turizera ko mumeze neza, turizera ko mukomeje kugira amagara mazima. Murasuhuzwa nanjye rero niyo yankunze gadi, nkaba ndi umwe mu bakunzi b'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi. Ndi kumwe n'undi mukunzi w'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi nawe umaranye igihe kinini cyane n'ikiganiro, nk'uko mumureba hano hafi yanjye. Ni umubyeyi, ni umuntu mukuru, yitwa Tuyishimire Jeanne d'Arc. Yabanye n'ikiganiro rero Ubwiru Kirimbuzi, ariko akaba afite n'ukundi kuntu yari abayeho, akaba afite ukundi kuntu yumvaga ibintu cyangwa se ibijyanye n'imyemerere, imisengere. Ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi rero kikaba gifite aho cyamusanze, kikaba gifite n'icyo cyamumariye. Akaba yavuze ati rero mfite byinshi nize, mfite byinshi bindimo nifuza gusangiza abakunzi b'ikiganiro. Akaba ari nayo mpamvu mumureba hano muri kino kiganiro. Reka tubanze tumwakire hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu. Tuyishimire Jeanne d'Arc, turabakiriye. Ye, murakoze cyane. Turagira ngo dutangire ikiganiro cyacu mutwibwira, kugira ngo n'abakunzi b'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi baze mu by'ukuri gusobanukirwa n'umuntu tugiye kubana muri kino kiganiro uwo ari we. Impamvu turi muri kino kiganiro ni uko ari ikiganiro cyagiye gifasha benshi, nanjye cyaramfashije ku ruhande rwanjye. Ni ikiganiro gifasha abantu kwisobanukirwa, bakamenya ukuri, bakamenya uburyo bakwiye kubaho ubuzima bwabo bwa buri munsi, ndetse na byinshi bigenda bibabera nk'inzitizi bakayibamo batabisobanukiwe, yaba ari mu myemerere, yaba ari mu kumenya ukuri kujyanye n'impamvu umuntu ari muri ubu buzima. Ikiganiro rero Ubwiru Kirimbuzi ni ikiganiro cyaje gifasha abantu muri ubwo buryo, aho abantu benshi bagiye babasha kwisobanukirwa kandi bakaba baragize n'aho bava n'aho bagera. Nawe afite byinshi nk'uko nabibabwiye yifuza kudusangiza bitewe n'urugendo yagenze kugeza kuri uyu munsi. Reka dutangire atwibwira mu byimbitse ubuzima bwanyu, se mwabayeho gute, ni ubuhe buzima mwari mubayemo, ubwo turagenda mu buzima bujyanye n'imyemerere cyane, kugira ngo tuze kugera aho mwahuriye n'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi. Mwabayeho gute, ubuzima bwanyu mwari mubayeho gute mu bijyanye n'imyemerere, kugira ngo tuze guhera aho ngaho? Yes, murakoze cyane. Nitwa Tuyishimire Jeanne d'Arc, ndi umumama. Mfite abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Nakuze nshakashaka, ngerageza gushakashaka, kuko ubundi ngenda nyine mfite ubumuga nk'uko mubibona. Hanyuma rero naho nakuze nshaka se ko Imana, bavuga ko Imana ari nziza, kuki Imana njyewe yangize gutyo? Maze kugira imyaka 20 niho natekereje se reka ngerageze kuba hafi y'Imana, kugira ngo menye neza impamvu yaba yarateje, yaba yaratumye mbaho ubu buzima bumeze buryo. Ni muri ubwo buryo rero nashakashatse nguma ninjira cyane muri Bibiliya, kugira ngo menye ese Imana, numvaga nshaka kuyimenya birushijeho. Uko narushagaho kwinjira muri Bibiliya, narushagaho kugira ikibazo. Ikibazo kimeze gutya, nabonaga umurongo hano nkabona undi wuvuguruza, bigatuma mvuga se nkabona ibintu ntabwo mbisobanukiwe. Munyihangane mbace mu ijambo gatoya, no kuvuga ko nsubiye inyuma gatoya. Mwarakuze musanga mubana n'ubumuga nk'uko mwe mumaze kubivuga, ariko mukibaza ese mu by'ukuri ni iki Imana yaba yarampoye cyatumye wenda mbaho muri ubu buzima? Noneho mukagerageza kuba mwabasha gusobanukirwa n'ibyo ngibyo, mukajya mugerageza gushaka guhura n'Imana cyangwa gusobanukirwa impamvu Imana yabikoze gutyo, mujya muri Bibiliya. Ubwo ni naho mwe mugeze, mujya muri Bibiliya kugira ngo mubashe gusoma, musobanukirwe ese kubera iki
abandi batameze nkanje ibi nkaba narisanzwe gutyo. Ubwo nokuvuga ko mwe mutangiye urugendo rwo gushaka igisobanuro cyangwa se ukuri k'ubuzima mubayemo gushakira ku Mana cyangwa se gushakira mu gusoma Bibiliya. Mwe mumaze kutubwira ko byinshi mwasomaga mwasangaga bitabaha nta mucyo, yego nta mucyo. Byasaga naho bizana urujijo. Urujijo. Ukomeze mutubwire ukomeje aho. Nyine uko narushagaho kugenda ninjira cyane muri Bibiliya, narushagaho kugenda mpura n'ingorane. Nkavuga ubundi bakavuga ngo Imana ni nyembabazi. Ubundi nkumva ngo Imana irafuha. Ubundi nkumva ngo Imana mbega nkabona bimwe hamwe haravuga bimwe kandi mu gitabo kimwe hamwe haravuga bimwe ahandi hakavuga ibindi biranyobera birancanga twara bakaturika iwacu ninjira mu bakaturika ndanabatizwa Imana ndaguma ndayishaka Imana ndayibura mu bakaturika mbona pe ndayibuze no kuvuga ko nibyo washakaga kumenya impamvu y'ubwo buzima ubayemo ntago wabashe kuyibona nayo nigeze mbona ndakomeza nigiye hejuru gato mu myaka 2023 mba umudivi mbimaramo igihe kinini cyane mbonamo harimo akantu k'agacyo gakeya ariko nako nza biza kugera ahantu mbona biramfunze nanone nakuvuga ko wavuye mu bakatolike ugashaka gutabibonye ntabibonye ugerageza noneho kureba mu badivantiste ubona hari akantu gasa naho ari keza kunyongeye karusha ako mu bakatolika ariko noneho naho hageze usanga ntago nanone nanone ngera ahantu na nyine buri hose nagendaga nkubitana n'ibikuta bingarura inyuma nkabona ahantu ntago hari Imana nkumva Imana ntayihumurirwa nk'iyo nashakaga ndahava ya muri Restoration Church muri Restoration Church mba n'umuririmbyi nari umuririmbyi ubu najyaga nkora amasengesho nkwiriza iminsi itatu umunsi umwe banyweyemo mu masengesho y'iminsi itatu nenda gupfa inzara yanyishe ukiri kurwana na bya bindi nkiri kurwana Imana ni gute inkura mu bana 9 ngiye nkamugara singende nk'abandi kabyibaza bikancanga none ukabihuza na bya bindi bavuga ngo Imana ni nyembabazi se ukibaziyo mbabazi takugiriye ukabona se Imana ni nyamujinya cyangwa se nkashaka nyine nkabana yarakuhemukiye cyangwa iyi nkumva Imana yarahemutse hari ibyo itakoze kandi bavuga ko ari Imana noneho ibi bintu nyine njya kubishakashaka mu madini yose noneho ndabibura amadini yose mbona nabi hari pe nguva ko mu bakatolike abadivantiste Restoration Church abyegeze ubona nabyo nigeze mbona mu none ushaka gusobanukirwa ibyo nshaka gusobanukirwa ubuzima mbaye noneho rero ndatuza nuriza mu rugo nta dini nongeye gusubiramo ndabyihorera ndavuga nti noneho ngiye ikintu ngiye gukora ikiri ngombwa numva mamanya n'umutima wanjye nzajya ngikora nimba ari kugira neza ari ngombwa ngomba kuzajya mbikora ariko nta mpamvu yo gusubira hariya noneho haza gushira igihe ntembereza urushinge kuri radio nza kumva umuntu sinira nigeza numva amazina ye ariko numva umuntu uvuga ibintu bitandukanye uwo muntu yari Jeanne mugabo ndamwumva ndibaza uyu muntu ese ari mu Rwanda ese ari mu mahanga numva umuntu anteye ubwoba reka wenda mbangira icyo nongeramo nkuko mwe mumaze kubivuga Jeanne Mugabo nkuko nabivuze ko ari ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi ni umuyobozi mukuru niko nabyita w'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi akaba ari nawe watangije iki kiganiro aho ikiganiro cyatangiye kuri radio Hot FM ni 136 atangiye ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi nkuko nabivuze abantu benshi bagenda bacyumva bumva kigiye kibafasha ari naho mwari mugeze uko mwabaye muri ayo madini mu by'ukuri mukabona ubuzima mubayemo mwibaza impamvu mubayeho gutyo noneho mukugerageza no guhindura madini mujya mu madini atandukanye ariko
yanyota cyangwa se cya kintu cyari kiri ku mutima mukumva ntago gikimo ntago gishira none mufata n'umwanzuro ubwo nari mbaye subi nyuma kubyo mwe mumaze kutubwira mufata n'umwanzuro bwo kuva mu madini mukabaho muhamanya mukora igihamanya icyo muhamanya n'umutima wanyu uvuge nimba ari ugukora icyiza mugakora icyiza kivuye mu mutima wanyu atari uko mwakiyobowe n'izindi nyandiko cyangwa se nabibira cyangwa n'abandi bantu mukaba muzi ngo ikinda kireka bitewe n'uko nzi ko ari kibi kiraza gutera izi ngaruka kuri njyewe cyangwa se ku bandi bantu aho niho mwari mugeze mutubwira ko muri ubwo buzima mwe mubayemo mwaravuye mu by'amadini kuko ntacyo byari biri kubafasha mwibereye mu rugo muri gucuranga radio mwumva ikiganiro cya John Mugabo nuko mwamaze kutubwira ari cyo kiganiro ubwira ukimbuzi nkuko nari maze kubivuga yes ni gute mwakiriye cyangwa se mwacyumvise gute mukimara kucyumva ni gute mwumvise ibyo biganiro mukomeza mutubwire okay nyimara kubyumva nagize ubwoba ubwoba nagize numvise mfite impungenge z'uyu muntu naravuze ikintu cya mbere ibi bintu avuga bishobora kumwicisha ndavuga ni ibi bintu byubatswe kuva kera cyane ibintu by'amadini by'imyemerere kandi abantu babihagarariye bafite amafaranga menshi kuko basaruye amafaranga atagira ingano mu buyobe bw'abantu noneho ndavuga ni ahari ibi bintu numva birakomeye nkomeza gushaka kubyumva narabyumvise nsanga inyota yanjye nari mfite ngeze ku mazi amara inyota numva ndaruhutse ikindi kintu John Mugabo yatumye menya niyumva ubundi najyaga mbona ibintu nasobanukiwe nkumva ko kubera ko ntize amashuri menshi nkumva ko ari ubujiji bwanjye kuba ibyo bintu ngiye mbyumva ukundi ndetse ngatinya no kubivuga ariko rimwe ngakunda guhangana n'abantu ku byerekeranye n'amadini kuko nakundaga kubwira abantu ariko ni gute mbabita intama mukabyemera ni imundi ntama turayizi uko imeze ngakunda kuvuga kuri ibyo bintu ariko nanjye ntazi iyo nerekeza ariko noneho kira kiganiro kije numva mu by'ukuri narindi mu murongo wacyo numva mbega ni nko kuvuga ngo sinzi twubatse connection hagati yanjye na Mugabo tutaziranye cyo ibyo yavugaga byaje bikubaka byaje binyubaka bikiza yanyota cyangwa bikiza yanyota ubwo nibyo nari nshatse kuvuga mu kanya gatoya kubera ko mukimwa tubwiye ko mukimara kumva ikiganiro mu by'ukuri mwumvishe mugize ubwoba bitewe n'uko ari ibintu byavugwaga ibintu bisa naho biremereye ukavuga ati umuntu urimo avuga ibi bintu yaje bikunze banyiri kubyubaka cyangwa se banyirabyo ntabwo bazamworohera ariko noneho nari ndimo nibaza kuki mwumvaga ibintu bimeze gutyo mugakomeza kugira inyota ariko mwambwiye ko mwakomeje kubikurikira nubwo byabiteye ubwoba bitewe n'uko mwumvaga bibamara ya nyota mwari mufite kwa kuri cyangwa se cya kibazo mwari mufite muri mwebwe cyari kiri kugenda gisa naho gikemuka ubwo niho mwari muri mukutubwira ko ibintu John Mugabo yigishaga mu Ubwiru Kirimbuzi ari nacyo kiganiro turimo ari ibintu byavugwaga ariko mukumva bisa naho bisubiza ibibazo mwari mufite mu mutima wanyu ibibazo mutigeze mukemurirwa n'amadini ibibazo mutigeze musoma mu bitabo ngo bikemuke ibya bibiri n'ibindi bitabo narabisomye mukomeze mutubwire rero urugendo rwo ni gute mwabanye n'ikiganiro kiganiro cyaraje gisanga mwe mufite inyota noneho mwumva mutangiye gusubizwa ni gute mwakomeje kubana n'icyo kiganiro cyangwa se mwarakomeje gute urugendo ukuntu narakomeje nyimara kubona ko Mugabo nta kintu abaye nta n'icyo azaba urumva kuko ndibuka akantu kamwe nubwo gashekeje ndakakubwira nigeze kubwira umukobwa wanjye ndamubwira ariko Mugabo John afite bodyguard yarambwiye ati Mugabo John nta bodyguard afite ahubwo njyewe ndi bodyguard wa Mugabo ndamubwira ni gute ati ngenda cyari muto hari n'abandi bameze nkanjye urubyiruko sibyo ati hari n'abandi bameze nkanjye ibi bintu avuga ntago abavuga yihisha abivugira ahagaragara twebwe tuzavuga ibyo yavuze bazaba barabonye umucyo kandi tutatisi njye njyenyine ati ubwo rero muri urwo rwego twebwe turi abodigadi ba Mugabo
numva ndamukuze cyane. Ndagira ngo nanone dukomeze twibutse abakunzi b'ikiganiro cyangwa se n'abandi bantu bashobora kuba barimo kugikurikira ko iki kiganiro turimo ni Ubwiru Kirimbuzi, ari nacyo cyatumye duhura tukaganira. Hari ikintu rero ngarutse inyuma mwigeze mutubwiraho ko mwabaga mufite uko ibintu mutekereza ariko mukagenda mwisuzuga bitewe n'uko mwakekaga ko wenda ari ubujiji ibintu nk'ibyo. Ese iyo myumvire mwayivuyemo gute? Kubera ko nta muntu waje kubabwira ngo uri mukuri, nta muntu waje kubwira ngo uri mukuri. Yesu, iyo myumvire mwagiye muyivamo gute? Iyo myumvire uburyo nayivuyemo maze gushira ubwoba, nahise maze no kumva neza ko ibyo avuga bihamanya n'umwuka wanjye. Nahise ngira ishyaka, ishyaka rimeze rite navuze iyi radiyo hari abantu batarimo kuyumva, ariko njyewe narayumvise kandi mpura n'abantu. Icyo ngiye gukora njyewe ibi avuga abatabizi ngiye kujya mbibabwira. Nahise ngira ishyaka. Ni ukuvuga ko iryo shyaka niryo wahise ukoresha ku buryo kwa kuri wamenye ukuri. Reka iyo tuvuga ibintu nk'ibi abantu bajye bagerageza banabyumva rwose, kuko nimba warisuzuguraga nk'umuntu wenda utaraminuje utafite amashuri ikirenga ukumva hari ibintu utemerewe kuvuga, hari ibintu utemerewe gutekereza, ariko ugahura n'ukuri, uko kuri akaba ariko kukubatura, ukumva uratekanye rwa rubanza wiciraga ukumva ruvuyeho. Ntabwo wabohowe n'ibitabo wasomaga byo mu madini cyangwa se by'imyemerere runaka, ntabwo wabohowe no kuba mu idini runaka, wabohowe n'ukuri wari umaze kumenya muri wowe. Wabohowe no kumenya no kwisobanukirwa, ukamenya njyewe ndi umuntu uyu nguyu, ngomba kwemera ibi ngibi, ngomba gukurikira ibi ngibi. Ibi bibaho biri muri uyu murongo, uva ko uko gusobanukirwa, uko kumenya ukuri nicyo kintu cyakubahoye. Turagira ngo noneho dusubire hamwe mwayamugarukirije. Mwafashe gahunda yo kujya nyuma yo kumenya ukuri, mwihaye gahunda yo kuvuga muti nanjye ngomba gufasha abandi bantu, bitewe n'uko birashoboka ko hari abandi bantu bashobora kuba bafite imyumvire nk'iyo nari mfite, cyangwa se bahangayitse nk'uko nari mpangayitse. Ariko mwafashe gahunda yo kubigisha cyangwa se kugenda mubasangiza iyo nkuru nziza, niko nabivuga, bitewe n'uko mwe mumaze kumenya ukuri. Ni gute mwabikoze? Ese abantu bagiye babyakira gute? Reka wenda tuhere mu bantu babegereye, wenda kuko buriya nimba nk'umuryango byanze bikunze kugomba guhera mu rugo, abo mu bana cyangwa se abana babashije kubyakira gute? Abana babyakiriye neza, kuko umukobwa ni mukuru mu gatoya, arengeje imyaka 20 ho gato, n'undi nawe afite nko muri 18. Buri gihe uko ikiganiro cyanyuragaho narabahamagaraga, baza kubyumva neza pe. Abana barabyumva neza cyane, ku buryo hari umuhungu yarigaga mu mashuri makuru, noneho abapadiri nyine yigaga mu kigo cy'abapadiri, noneho akavuga ati ndabikora gute, sindi busuzugura ikigo kandi njyewe ibyo nzi ndabizi, akabura uko abigenza. Ambajije ndamubwira rero ukwiye kubahiriza amategeko y'ikigo, ariko wowe icyo ufite mu mutima ni kimwe, icyo wemera urakiza, icyo ushaka urakiza, uzi ko ibyo barimo urabizi neza aho bigana. Wowe emera ibyo uzi mu mutima, hanyuma ibindi wubahirize fizikali, wubahirize ibyawo nta kindi. Okay, murakoze cyane ko tuvuye mu rugo, ko mwabashe abo mu rugo babashe kubyakira n'uburyo mwagiye mubafasha. Reka noneho turebe ese kuko mbere yuko muhura n'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi, mwabanaga n'abantu mu buzima busanzwe, abaturage cyangwa se abandi bantu, ese hari umusanzu cyangwa se hari icyo ikiganiro cyaba cyarabamariye ku bijyanye n'imibanire n'abandi bantu, muri uko kugerageza kwigisha abantu cyangwa kubasobanurira ngo nabo bamenye ukuri? Nizihe mbogamizi uko mwarahuye nazo cyangwa se byaba byaratanzwe umusaruro? Okay, ku ruhande rumwe nifite umusaruro byatanze ku bantu bamwe, ariko ku rundi nahuye n'ingorane zikomeye. Ku rundi nahuye n'ingorane zikomeye. Hari umuntu nabwiye w'inshuti yanjye, ndamubwira arabyumva,
ndetse yaragiye kubatizwa mu Yehova arabireka, ariko umuryango we nawugize ikibazo gikomeye. Mbega wamfashe nabi ukundi kuntu, bakajya bananyohereza amagambo mabi yo kuntuka, wakamugawe biki, ibintu mbega bibi bisebeje umuntu. Gusa na n'ubu ni intambara nyine ndiho naranzwe, mvuga amagambo atari meza mabi kandi akaze. Ubwo ni muri rwa rugendo kugerageza ko kwa kuri wamenye usangiza abantu, ariko ugasanga hari abantu bo bagifite ya myumvire yuko ibyo uri kubigisha wenda se ni ubuyobe, bafite ibyo bemeye badashaka kurekura, ntibabashe no kukwakira. Kuko ntabwo nimba umuntu nge nawe tutemera bimwe, ntabwo byagakwiye kuba ikibazo cyangwa ngo bibe intambara. Ni narwo rugamba nibaza uri guhura narwo cyangwa se uhuye narwo, aho wagerageje kwigisha abantu cyangwa se kubasa naho ubasobanura ngo nabo babashe gusobanukirwa nk'ibyo wasobanukiwe, ariko bikaba intambara. Ariko ntekereza ko ari ikintu cyiza cyane, kuko umaze kubitubwira ko nubwo bimeze gutyo urabibabwira ariko bakagufata nabi, ariko ukamenya ko mu by'ukuri ari uko hari urwego wenda bakiri kubitekererezaho utakiriho. Kandi nubwo bakubwiye nabi ukabasha kubyakira, n'izo mbaraga warazigize nkeka ko mbere wenda utari no kuzigira, ariko bitewe n'uko wabashe kumenya ukuri, ukabasha gusobanukirwa, ukabasha kumenya icyerekezo ushaka kunyuza mu buzima bwawe, kumenya uburyo ubana n'abantu. Ni nabyo natangiye mvuga ko ni ikiganiro cy'Ubwiru Kirimbuzi gifasha abantu. Ese mu by'ukuri ni ukwiye kuri ngomba kubamo, ni ukwiye kuri nkwiye nihe nkwiye gukandagiza ikirenge, imitekerereze yanjye n'imyumvire yanjye bikwiye kwitwara gute cyangwa kubijyana mu we murongo. Aho rero niho nkeka ko hagufashije kumenya uburyo ubana n'aba bantu wagerageje kwigisha, kuganira bakagufata ukundi cyangwa se bakagenda banagutuka. Ndagira ngo munyemere dusubire inyuma ho gatoya. Nta kibazo. Kubera ko wenda mwabaye mu madini muba muri iyo ntambara, ariko kugeza ubu ngubu mwabashije no kuva muri ayo madini, n'ikiganiro cyarabafashije. Ubu uwavuga Tuyishimire Jeanne ni umuntu utandukanye n'uwo yari ariwe mbere y'uko ahura n'ikiganiro mbere cyane. Turajya mudufashe, ese ni nk'izihe mbogamizi, ni nk'ibihe bibazo mushaka kuba mubona? Kubera ko ntago iyo ntambara mu by'ukuri intambara ijyanye no gusobanukirwa no kwisobanukirwa cyangwa se no kumenya ukuri, ni intambara iri mu bantu benshi, iri muri twebwe twese, iri mu bantu twese. Ni nk'izihe mbogamizi mubona zikiri mu bantu, byaba biterwa ni kubera iki abantu badashaka kuba bahuguka cyangwa bumva ukuri? Kubera ko iyo ntambara irahari, niyo mpamvu uganiriza abantu bakanga ko niki kibitera? Ese mu by'ukuri ni ukuba ni imyemerere y'amadini? Ese ni ibitabo dusoma bijyanye n'imyemerere? Ese ni ikihe kibazo nk'umuntu wabibayemo? Ikibazo gihari ni ukuvuga ngo hari uburozi twariye. Ubwo burozi bwagaburiwe abasogokuruza bacu, burangije n'abasogokuru baraburya, burangije natwe turaburya. Ni ukuvuga ngo ni virusi, urumva? Ni virusi yahereye kera cyane, ku buryo kuvuga ngo kano kanya. Ni ukuvuga ibi bintu abazungu bubatse bimaze igihe kirekire babyubatse, byatwinjiyemo, byinjiye mu basogokuruza bacu, birabinjira, barabinywa babyigaraguramo, urumva? Barapfa, barabisiga, natwe barabitugaburira. Ni ukuvuga ngo ni amahirwe akomeye nuba n'umuntu afite iyi myumvire, ubundi aba ari zahabu. Iyi myumvire yo kumenya ukuri, ubundi buriya hari ikintu abantu batazi, barinda ibidakwiye kurindwa. Ubundi nka buri nka mugabo, ubundi ni ukuvuga ngo ni nk'izahabu y'u Rwanda, kuko ikintu yazanye ni ikintu gishobora yazanye umucyo. Rega, reka nkubwire no mu mikorere isanzwe, ibi bintu by'amadini byari byarishe imikorere isanzwe mu buzima bw'abantu. Nk'iyo minsi itatu namaze nsenga, na n'uyu munsi ndacyayicuza. Wayimaze usenga kugira ngo nayimaze nsenga kugira ngo
ndasonza inzara iranyica urumva mu byukuri so bavanyemo umusaruro cyangwa se nawe nigeze mbona kurinda kugeza ubu hari ikintu yongira ngo nanone mutubwireho kubera ko impamvu ndi kubivuga nuko ibintu mwabibayemo mu byukuri mu bimwe igihe kirekire kinini cyane mugiraho munabivamo mugiraho mukurikira ikiganiro ubwire kirimbuzi kugeza mwisobanukiwe hari abantu benshi bavuga bati kugira ngo umuntu amenye ukuri kugira ngo umuntu yisobanukirwe cyangwa se ahure n'Imana nuko agomba gusenga cyane nuko agomba guhura n'amayere amayereko cyangwa sakiriza nkuko nguko nuko kugira ngo Imana ikwiyereke nuko ugomba gukora imihango runaka nuko cyangwa se ubonekerwe n'Imana nuko ukora ugomba gukora ibimenyetso runaka byose wabibayemo yes turagira ngo ugire icyo tubwira kuri icyo kintu wenda nimba hari n'ubuhamya kitubwiraho wenda kitubwireho mbere yuko wenda twagira ku musozo w'ikiganiro cyacu okay kuvuga se ko kuhura n'Imana bisaba amasengesho bisaba kuba wizwe oya ubundi Imana muvugana mu buryo bwose no kuvuga Imana ishobora kukubwira kukuvugisha cyangwa se ishobora kuganira n'Imana ahantu hose waburi no kuvuga ngo Imana ngewe nzi itari Imana yabari abantu bazanye Imana ngewe nzi tuvugana n'ubu turi kumwe kuvugana gutya incecetse nshobora kuvugana nayo ukabasha kuba bitasabye kusenga bidasabye ko njye ahantu runaka bidasabye ko nkora ikindi kintu nk'ubu nkanjye sinzi niba ari impano naba mfite cyangwa iki nshobora kukubwira nti ntuge mu muhanda nshobora kongera kukubwira ntuge mu muhanda uyu munsi ndabona hari ikintu kitari cyiza bimbaho njye bimbaho nkakubwira nti nk'ubu hari igihe nk'umukobwa wanjye yari agiye kugenda ndamubwira nti witonde ndabona impanuka ariko ubwo namubwiraga ngo ndabona impanuka hari umwana nareze mu rugo wari umaze kuyikora ako kanya ahita telefone ambwira ko ari mu bitaro amaze gukora impanuka ndagira ngo abadukurikiye nk'uko nabivugaga kuva kare wenda nabo banadusangiza ibitekerezo hasi muri comments kuko iki kintu muri kuvuga noneho aho tugeze ndumva ari ikintu gisa naho gitangaje cyane no kuvuga ko ntago ubarizwa mu idini runaka ntago usenga ukoze imihango iyo yose cyangwa musoma ibitabo runaka bijyanye n'imyemerere ariko uri kutubwira ko wifite mu impano yo kuba wambwira tu kujya mu muhanda ndabona impanuka cyane nkuko tubwiye ko bijya bibaho niba atari wowe hakaba ari undi uhita telefona ambwira ati hari ikintu kibaye no kuvuga ko ushobora kubona n'ikintu kigiye kubuka wakiyumvamo cyangwa ukakiyumvamo ngiyumvamo cyane uno ubibikura hehe ni nkora hari ikiganiro kigeze kubaho umugabo avuga ibintu byerekeranye n'isanzure ni ukuvuga ngo isanzure rimba hafi cyane ugakorana naryo ku buryo umenye ibigiye kuba cyangwa bizaba nta mihango wakoze nta mihango n'umwe nkoze nkakubwira ni witonde hari ikintu kigiye kuba kitari cyiza cyangwa abwira abana ariko ndumva umwuka utari mwiza ndagira ngo wenda icyo kiganiro cyo cyane abana kirekire cyane ko numva ari ikiganiro gishimishije reka wenda tuteganye ko tuzakiganiraho mu gice cya kabiri cyangwa se ubutaha yes wenda kuko iki kintu cyo gukorana n'isanzure cyane nk'uko nabivugaga hari igihe abantu bakeka ko kugira ngo ubone ibintu bigiye kuba cyangwa se wumve ibintu bizakubaho cyangwa ubone ibintu bizaba ku bantu ari uko mu by'ukuri nk'uko nabivugaga ari uko ugomba kubarizwa mu madini cyangwa se hari n'akandi kantu tutakibagirwa ngewe nshobora kuvugisha umusazi wa musazi wasaze cyane ubona uguruka ni ukuvuga ngewe nshobora kumuturisha nta kindi kintu nkoresheje nkamuturisha akambwira ibiri mu mutima we akambwira n'impamvu ajya no gusara akambwira icyabiteye nta bidasabye ngo ni ubumaji no nta n'umuti namuteye nta n'ikintu namuteye munyemere tuzabiganira ubutaha kandi tubashimire cyane muri kino kiganiro wenda dusoza mugire icyo mubwira abakunzi b'ikiganiro wenda ibyo tuzabihereho mu gice cya kabiri ni mugire icyo mubwira abakunzi b'ikiganiro ndabakunda cyane kandi muri abantu beza muri abigiciro murakoze cyane kandi
tunababwira ko mu byukuri uru rugamba turimo ni urugamba rwo kugira ngo twisobanukirwe dufashe n'abagenzi bacu kwisobanukirwa twese dufatanye mu kumenya ukuri maze tubeho ubuzima bwuzuye ubuzima mu byukuri twagenewe niyaduhanze kubamo tutandukanye n'ibiturangaza ndetse n'ibidutwarira umwanya ahubwo tubeho mu mwuzuro wacu turabashimiye cyane rero bakunzi b'ikiganiro Ubwiru Kirimbuzi inshuti z'ikiganiro nk'uko natangiye mbivuga nk'uko natwe turabakunzi b'ikiganiro tuzakomeza tuganire uko umwanya uzagenda urushaho kuboneka kandi namwe Tuyishimire Jeanne tubashimire cyane Imana ikomeze ibarinde kandi iyo mpano mufite Imana ikomeze yagure kandi Imana ikomeze ibarinde n'umuryango.